Niba yari agiye kugira nabi, tukamuha ibindi byiza agambirira. Icya karindwi, dufite ubutware bwo guhambira ikintu turi mu isi, no mu ijuru kikaba gihambiriwe. Icya munani, dufite ubutware bwo guhambura ikintu mu isi, no mu ijuru kikaba kirahambuwe. Icya cyenda, dufite ububasha bwo kubonerwaho umugisha no kubonerwaho umuvumo. Ikindi, dufite n'ububasha bwo gutanga umugisha cyangwa se tukaba ntitubashe kuvumwa, kuko twebwe ntabwo abakristo twemereye kuvuma tugendeye ku marangamutima yacu, kereka ari umwuka w'Imana bidutegetse bitewe n'impamvu yayo. Ko muzi ko Petero yigeze kuvuma umuntu washakaga kugira ngo ahabwe umwuka w'Imana awuguze, Petero yahise amuvuma. Ikindi, ntituvumika. Icya 10 rero, turi abana b'Imana kandi dufite papa utumenyera byose dukena. Ubu ni bwo butware dufite ku Mana no.